everything felt just fine, and we would just laugh on. I hate that we argue all the time. I should've read between the lines that you did last night. We're fucking young and we're dumb, but we're so far away. 21, getting drunk, taking blunts to the face. So what, LOL, this is perfect for me. Going off's never fun, and I don't wanna be 21 and waiting for someone. Chishwanga tugende. Baye tugende. Ako si kigabo cyande kura mu byukuri. Baby. Yes. Wambabara ukareka kuba uri muri yo. Ako sitonde nawe ntukagikoresha abantu nkaho rwana nge ndi igikoresha. Komeza uburaho ngaho winyuraguraho nta n'isoni. Bona hari uko mba ntagize ngewe. Nkubusubu wambaye. Nambaye nese urabona. Reba nk'ibyo byenda uba wambaye. Ubu rukuye ibyo. Gushyira hangiye kwambara nibindi ubundi dukomeze tugire. Subira cyo gukora icyo gipana ntabwo wanjye nyambaye. Urandebera ati. Sonia ntabwo ajya amenya ko ndi umugore wa viziyo ufite icyerekezo kizima. Gira vuba usoke muri iyo nzu nta kintu uri gukoramo. Ariko ndaje na. Ubu ugiye kunyiriza hano nta n'isoni. Umva cyakoze mbabare ntubura uranyirukanza kwa kundi kwawe. Ko wigize nk'abagore. Ubu ndi umugabo yambara amasaha angahe? Narashatse. Naherekeje abandi. Niyo bitwa nk'abo narashatse. Ariko narakwakije nakugize ishyano ryose none usigaye unambwira nakambaye gutya ntazi none ibyenda wambaye byo sinzi n'ukuntu nabyita. Iba yita shamustar. Se mama mwiza sigare barwaye umusore wo kuva ryari. Ibyo ntago bikureba mari. Mubi bibyenda ubona bijyanye n'ukuntu nambaye. None se urabona tutajyanisha. Njyanisha nawe. Mbabare subirayo wintesha umutwe wa mugore Chishwanga tugende. Umva wagira bari waje. Baye tugende. Ako si kigabo cyande kura mu byukuri. Bobore arakantu nibagiwe gato yandaje reka ngende wewe ugiye ugenda ugere hara mu santere ndi bugusanga. Ubundi sari kuburi kunkurubana kuri ukibuka. Ariko ihangane bura nubwo wenda tuba dupfa ubusa. Rega abagore ni kwa kundi nyine mugenda namwe mukabyinga ugasanga uragiunganye n'umusozi. Ariko nanjye nta urabona mba nambaye neza ntago iyo ugize gutya nanjye icyubahiro cy'abagabo uri kutsebya ngo wambaye neza. Ndagusanga ubugendaje ariko subizi kuri uyu. Upfa kudatindayo. Tange byana. Hello? Mana yagasane. Bimeze bite se sheri? Ngiye kuhagera. Uziko wamagariye. Ngiye kuhagera. Umva ngubwire rero koresha uko ushoboye ubanguke mfite gahunda zihutirwa mu kanya ubundi kabisa ahashye. Umva kandi si wotangiye ibintu byo kunyihutisha. Oya sheri ariko urabizi yuko umuntu kabisa n'Imana yemera ku mutima. Urihogoza banguka. Nukuri mbabarira ubanguka. Ubutangiye kundakaza. Okay. Sawa sawa. Hello.
ugeze hese ariko nawe kuse reba igipangu cyiza cyane muri iyi karitsiye reba igipangu gifite ibintu bimeze nk'ibirahuri ukuntu hejuru gifite ne aho ngaho nakubona ngwino ariko ukuntu usa byonyine yesu we meze ute datawe umva mubwire rero uretse yesu nta wundi muntu uratangiye byakabye byawe urasa neza ahantu haba ingegera nyinshi ahantu haba ibisambu none utari kumanga nukuri kw'Imana ntawawe wagira ngo uri nk'ubwa mbere ubonye nahindutse I'm drinking too much and it's driving me crazy. 21 but nothing feels different lately. I hate going up every day, can you blame me? I'm 21 and waiting for you to replace me. I wish we could go back to when we were 18. 21 shots with my friends who hate me. I try to be better but nothing can change me. I'm sorry for letting you down on the daily. You're dodging my calls, can you talk to me, baby? My ADD is kicking in, and I threw out my Ritalin. I need something to focus on, it's hard to need a stimulus. But who can I turn to when everyone is fake? If this keeps going on and on, I don't know how much. Yize kurege cyane wabyemeye ko ariwe washyushye ukareka ibintu byo kumbeshyera nashyushye ariko urumva n'urukumbuzi barumve cyane urebye nk'iminsi bishize ntakubona nabyo nyine nabyo bibi ikibazo none se urabasha umwakire mu rugo rwanjye aha ngaha uba ureba iki gipangu cyose aya mazu yose ntayubatse ntayanjye ntabwo bitangaje ugeze aho mbikora kubera iki utagira agatsiko reka sheri wanjye arakora uri kumva igihe cyose waba uri bize ukaza ugasanga ibintu ari ibyawe uri kumva nabigira ikibazo wabaye mwiza kozi noneho hano aha none imwaro yabaye mwiza sinabaye mwiza cyangwa ubwo nyine amaso wose ahubwo noneho ukuntu yabaye ndetse ngakoraho reka manze mwakire mwakire mbwira ariko ushobora no kuba wahinda wateguye iki icyo cyose cyawe ntabwo nacyanga ibintu byinshi banza mwakire siso basi ushabiye usigaye ukora nawe okisiso uyu munsi rero kubera ari siripurize ndashaka yuko icyuma nanjye ari cyose wabira fanta urabona ko nabaye n'umunsi hamwe nayibaye ndashaka rwose ubu navuye kwiga n'isoko yakagukwiye nagiye kwa isa barakandodeshereza kwa musilamu urifata uri kudodeshereza imyenda y'abisilamu urumva nawe nakabaye narakudodeshereje ariko ntabwo mashaka bya bintu bigenda bipfuka hose agatuza wese ko byambaye hose ngo ibintu byose ugende wabihisha oya njye n'ubu nanjye nk'uko mba nambaye ino shito ariko nyine ino kanzu agira nkayikura nambara utundi tumwanya ariko umugore y'umusilamu no mu buriri aba yambaye nahibaze rero kubona wambaye reka mpuzanire akantu ntakire ubundi dukomeze ibindi bintu hazanye amatama yego ibintu by'amatama nawe uzi ukuntu mva naragiye kuri taye ndaje sha ndaje shere bino nkwakirire mu nzu tuse hanze abantu bo gukomeza no kugenda bata